ntabwo ari hejuru y'amategeko nyine agomba kubibazwa. None se yari none uburyo bwonyine bw'umukongomani gutaha ni umukongomani ufite ibyangombwa, ufite pasiporo y'ikindi gihugu, ushaka kwitahira agataka akajya kureba ukuntu igihugu cye kimeze. Ubwo ni uburyo bumwe buri izi. Ubundi buryo bwa kabiri ni umukongomani urambiwe ubuhunzi aho yaba ariho hose, akavuga ati njyewe nimba mu gace nkomokamo karimo umutekano muke, ngiye mu gace karimo umutekano akitahira. Uwo ngo nawe ntasabwa ibyangombwa, aratashye. Uri kubyumva? Ubundi buryo rero aba bashaka kuvuga bazanyemo ikibazo ni umukongomani w'impunzi utarabona ubwenegihugu, ushaka gutaha agatekereza yuko azasubirayo. Uwo muntu arabibujijwe, abujijwe gusubira mu gihugu yahunze. Rero niba hari uwabikoze ni amakosa yiwe, ariko njyewe igitekerezo cya Muheto nemeranya nacyo, nshishikariza na buri muntu wese, umuntu ufite pasiporo y'ikindi gihugu akaba yishakira gutaha, mujye mureka tworoganize tugendere rimwe, tujye icyica sa dufite pasiporo z'ibindi bihugu, tugende icyo kinyarwanda tukivuge, dukore mobilization, duhuza abandi bantu b'amoko batavuga ururimi tuvuga, dukore ibirori, dutegure mese, tujye mu misa, dushake iki impamvu iduhuza. Uri kubyumva? Noneho impamvu zituma iz'ibibazo dufite mu karere k'uburasirazuba bwa Congo, Nord Kivu, Sud Kivu na Ituri, niho tuzaganiriza abandi andi moko yo muri Congo ibibazo byacu, badushyigikire noneho tugire ijwi ryumvikana kuri leta. Kandi ni ibintu bitatwara periode y'imyaka itanu ngo tube dufite imbaraga tuvuga ijambo rikumvikana. Ntabwo Israel wabeshye, umviriza Israel yabeshye, yabeshye XP aheruka i Burundi kugira ubukwe i Burundi hake nk'amezi ashika kurangahe kuri yabi cyangwa tatu. Iyo pasiporo ya fake uvuga ni ya hehe? We kuravuga we Israel kubeshye mwe na mbe nandi aho mwe kumva no mubere kuvuga propaganda, kuvuga makuru tazi. Urukubwa makuru tazi, sibyo? Genda ukurikira makuru neza. Umva? Yavuga ibindi bintu. Mureke ntabwo nshaka tugira XP aribo tujya kutugiraho ikiganiro tunagihagarike. Niba XP hari ibyo yakoze binyuranyije n'amategeko ya Uganda, uwo afite ntabwo ari hejuru y'amategeko ya Uganda. Niba hari ibyo yakoze binyuranyije n'amategeko ya Uganda, agomba kubihanirwa kimwe n'undi wari we wese. Ni nk'uko yari kugera muri Congo, nabwo atujuje amategeko y'ibisabwa, yagerayo agahanwa, agafatwa, agafungwa. Ibyo ni normal. Ikizima ni uko murimo kuvuga ko yafungiwe muri Uganda, kandi muri Uganda, ntabwo ari muri Congo. Niba aragiye muri Congo akahagera agahabwa niyo pasiporo, niyo pasiporo murimo kuvuga ya fake, akahabwa niyo pasiporo ya fake, nta iyo pasiporo yahawe muri Congo bakayimuhereza, ntagire icyaba. Ubwo Congo ngo twashimire, bavuga ngo Congo byibuze yageze ku mu gihugu cyabo nta kibazo yagize, ariko ageze muri Uganda yibagirwa ko afite travel document imwemera kugera muri Uganda. Niba atarabikoresheje neza, niba arabikoresheje neza, ibyo ntabwo ari ikibazo cya Congo, ni ikibazo cya Uganda na XP. Yagomba kugera hariya, niba muri Congo yarageze akaba neza, ntagire ikibazo agiye. Urasubwo muraza kuvuga ko guna iko ko ifite ikibazo. Nicyo kibazo ni ikibazo kiri personnel, ntabwo ari ikibazo kiri common. Kandi ibibazo turi kuganira ni ibibazo biri common. Nicyo ni ikibazo kiri personnel. Ese ko mutari kumva ikibazo aho kiri mukasimbuka rega ntabwo tuvuga ku kibazo cya Congo. Ikibazo ni cy'abantu bamushutse ngo umwe ngwine udusange muri Congo, muri duje gutemberara amahoro, bamushakira pasiporo ya fake. Ubundi se yafungiwe muri Congo? Ndi kukubaza, yafungiwe muri Congo? Yafungiye Uganda. None ariko muri Congo yageze yaratembera? Maze amakuru neza uraza kumenya ibyo ari byo. Nyine ndi kukubaza. Yaratembere se yarahageze? Yahageze se ahubwo? Ntawe yageze. None iyo pasiporo yanyu? Okay. Nyine pasiporo bayimushakiye. Pasiporo bayimushakiye. Mwese makuru yiwe. Mureke mufate. Ngo? Mureke njyane n'uyu muhungu.
mureke njyanire n'uyu muhungu Israel uravuze ko atageze muri Kongo siko bimeze nti bamufate kibuga ayi bamufate ku kibuga cy'u Uganda urumva travel document ye ah bari okay bamufatiye ku kibuga cy'u Uganda travel document ye muri make imwemereye kujya mu bindi bihugu reka tujyanirane gahoro bamufatiye ku kibuga cya Uganda siko bimeze yaravuye mu ndege yari yururutse indege ageze ku kibuga cya Uganda siko bimeze yageze muri Uganda afite travel document na kibazo yaramaze kugera muri Uganda na kibazo yagize sibyo none bamushakira passport kugira ngo ajye muri Congo kuko muri Congo nyari kutwara yo ya travel document ya America kandi atemerewe kujyayo sibyo noneho ari kujya kujya muri Congo rero bamufatira ku kibuga nigize ajye muri Congo bamufatiye ku kibuga cya cya Uganda ari gufata indege ijya Kinshasa ntabwo yigeze agera muri Congo iyo passport ya fake yari hawe nani ahubwo ahubwo niyo kibazo iyo passport ya fake harimo bamuniganama ariyo bariya ba nibaza ko namuheta arimo muniganama ari muri Amerika of course muniganama ari muri muniganama uwo muniganama kuri bakunuga ari muri Amerika ngo niriya clue namuheta arimo ndikukubaza muniganama ari muri Amerika siko bimeze ntabwo ari muri Uganda ari muri Amerika aha arimo arimo bamuheto bari muheto nawe ari Kinshasa muheto nawe ari Kinshasa ndikukubaza abahaye XP iyo passport ni bande rero umva nkubwire kugeza ubu ngubu arimo baba ni bose basansibiriza abantu kujya Kinshasa nibo babifite mu maboko yabo sibyo ni grupe nini Israel we nimba uri umukongo mwanya ukaba uri mu gihugu icyo ari cyo cyose nishaka bari Uganda igihugu cyose waba urimo wajya kuri ambasade ya Congo bakaguhereza pasiporo wamutse uyemerewe uri umukongo mwanya wowe ibyo wavuze njyewe aho ndi nabye kuri pasiporo umva tega amatwi aho ndi naze kuri pasiporo ya Congo iba expire ubu nshaka gufata indi najyaho bakampa indi none se kuko iri gukompara ibintu nimba wari ufite ya originale undi akagira pirate njyewe buriya n'ibintu mwamuvuga bya propaganda nakoresha igifaransa kubera yuko batacyumva kubera yuko batacyo bumva ariko ni ikinyarwanda njyewe mvuze ikinyarwanda nko muri imbasa ntawe unyita ko ndi umunyarwanda niko XP yarayobewe ko gufata impapuro mpimbano akazikoresha bigize icyaha none se yarabizi ko ari impimbano mugisha numvishe aziranye na XP ibintu Israel ari kuvuga ni propaganda mugisha ari kuvuga ibintu ko yagiye Burundi kurongora yagiye n'amaguru rero mwebye yagiye n'amaguru none se Burundi nago yemerewe kujyayo Burundi yagiye yemerewe na Trump document muzi yuko ariyo na groupe ishaka kumufasha inyungu bamuciye $15,000 ese ko muvuga nyine mutangiye kubabwira byose of course ugeze mu kibazo wese agomba gufasha ariko bari guhakana bashingiye kuki aba Marco bari gushyirwa bashingiye kuki ni umva nani Israel ndakumva XP ntagara umwana ku buryo yarayobewe ko travel document imujyanye muri Afrika aho imugarukiza yarahazi na atagomba kujya yarahazi binyuranye nibyo ngiye kandi yarabyubahirije ngiye ngewe kuko Amerika ntabwo yigeze amenyesha Amerika ko agiye muri ibyo bindi bihugu kandi urusa Amerika ari yamuhaye nurwo kugera muri ibyo bihugu yari yemerewe ibindi yakoze biri inyuma rero byose byari bigize icyaha kandi igihe abiguyemo agomba kuba abretse gato wowe gira cyane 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 ubwo ntabwo uri umukongomani umuntu uri mu kibazo
umuntu uri mu kibanza cy'ibyo ntabwo afashwa n'abakongomani gusa. Of course, birahari umva bamuciye amadorari 15,000 kandi nawe. Njye mu Uganda mfite connection, mpereza ku kontakta n'ibanda. Niba yarakoze cya uremera ko agomba no kugihanirwa. Of course nibyo arimo n'ubungubu ahubwo niba immigration ya nani ya Uganda ikamugita bivuze muri Amerika ari ikibazo gikomeye. Aho okay none rero ni umuntu niba akoze icyaha abizi neza ko yakoze icyaha ubwo ikibazo ni icya leta ya Congo. Ikibazo ni cy'abamufashije gukora icyaha. Uko leta ya Kongo ntabwo itanga amapasiporo ari fake, itanga amapasiporo ari original. Niba hari abandi bamufashije kujya muri iyo magendo urukumva abo urikubyumva ntabwo ari ikibazo cya leta, ni ikibazo cyabo. Yego nanjye navuze ko ari ikibazo cya leta, navuze icyo rero ntabwo ari ikibazo washira kuri leta nkaho ari leta yakoze icyo cyaha. Yego si ikibazo si cya leta, wabukiye gukora ibintu, wabugiye kuvuga ibintu nawe ubwawe usa nkaho urimo utazi neza. Niba umuntu yakoze icyaha, njyewe niba nakoze icyaha hakaba n'agatsiko nafatanyije na gukora ibyaha ari exp ari abo ngabo urimo kuvuga bafatanyije nabo, njyewe sinambazi urukubyumva sinambazi murahije ukuri kuri ku mutima wanjye XP. Numvise ko yagiye mu Burundi gukora ubukwe. Urukubyumva ntabwo ndanetse ko yagiye muri Uganda, ndikubyumvira ahangaha namwe ahangaha. Urumva yakoze ubukwe niba yaragiye rero iyo nziyo agakora akajya akisanga mu byaha, ntabwo ari hejuru y'amategeko ngo ni ukubera ko ngo ari umugwa avuye muri Amerika ngo ni ukubera ko agize gute agomba kubihanirwa nyine. Cyari kuba ari ikibazo iyaba baramufatiye muri Congo, ariko nimba atarageze ku butaka bwa Congo njyewe ndi kubona muheta ari mu barisi n'ahantu ankontakte abereze uburyo navugana na XP tumufasha vemo nibyo bihumbi 15 uri kuvuga we Israel ntabyo ari gutanga aratanga ibiki. Ariko ibyo ngibi nawe rero ushaka mureke tuzamure mureke mweto azamuke ari mu bashinjwa kuba barashakiye ubu XP ibyo byangombwa nabo bandi. XP niba ari hano nane ntuza mweto muraho kandi ariko nana mudamu njya no kunanzimuza nibyo ntanazi pe ibyo muri kuvuga ntabyo nzi nagake numvise abantu bari kubivuga kuri space ya bamuhire sinayigiyeho, ariko nayo ni inkuru numvaga abantu bari kujya kuri space ya muhire baza bakambaza ubwo nzi ibintu na bimwe ku bijyanye na XP, kwa bukundu yavuye muri Amerika, kwa bukundu yageze Burundi, kwa bukundu yageze i Bugande, nta niki na kimwe nzi. Ariko hagati aho njyewe twaravuganye ntabwo ibijyanye n'ibyo abamuhire babuga nta na kimwe. Ubu ngubu nuko yisumbaza neza hari umuntu uri kunyandikira hano uri kuri iyi groupe buno ntashaka kuvuga izina yaratangiye kwimbaza na reka nze muhamagare mubaze njye niba ari za XP nkoreshe nimero zo yamvugishije mu minsi ishize nze nzane inkuru za nyazo zitari zo guhimba yimba, ariko ntabwo nzi uburyo yaje, sinzi uburyo ewe bakora n'ubwo ntabwo nabimenye njyewe nabimenye ejo bundi igihe babo
Ndwe bari bari hano ari kumbaza makuru ya yabambonzwe nyine ukuntu baje ukuntu ibiganiro twakoze niba byagenze ntagira umuntu uzaza kumbaza kunzi muzi ibintu ntazi pe hagataho niba wa mugani wawe niba koko harabayeho fraud akaba yarakoze ibintu biri fraudireze ibyo ngibyo ntabwo bireba leta iyo ari yo yose rero njye ibintu bijyanye n'ibyo njye ubundi sinjya nkunda no kwinjira mu bintu biri vie privé y'umuntu niba arabikoze akaba barabikoze mu buryo ubwo aribwo bwose ubwo ntibibareba ntabwo njye sitina urwo rubanza ntabwo nashobora kuruburana pe muheto kuba bikwadirije impamvu nari nkubajije ni uko Israel yarazamutse aravuga ngo mwebwe ngo weho ngo na bariya ba muniganama n'abandi ngo muniganama ese waretse nkivugira ukareka kumvugira nge nababwiye ngo muniganama wavugaga ngo ninde naba ngo ni mwebwe musasibiriza abantu ngo bajye Kinshasa mukabana amapasiporo ya fake sibyo rero nuko muhakanaga ngo ntago byabayeho ngo yibuhuze ahubwo icyo nababwiye wakagombye kumufasha akava mu kibazo afite abantu baje kunsura uwa mbere waje hano ni murumuna wa nyiringoma witwa Manzi yaje kuri pasiporo yo muri Amerika original nta muntu n'umwe urakandagira hano ari njye twavuganye n'umwe wari waza abatagira ibyangombwa rukeni nguyu hano ndabizi ko atagira ibyangombwa nari ndi kumubwira ngo nashaka ibyangombwa abona ibyangombwa amazazi bamubwira neza narabwiye nimugire vuba mushaka ibyangombwa n'abandi bose tujye tuvugana bagenzi banjye muri bip duhuje ibitekerezo bose njya babwira nibashake nibabaze babone ibyangombwa naho uwajeje kwishakira umugore akabikoreshwa no kuza gushaka umugore nk'uko muri kubivuga mwebwe njyewe nta n'ibyo nzi n'utumye ndanabanza ngo muhamagare menye n'uko nafunzwe niba ari muzika ari bibi ibyo muri kubivuga mu buryo bupfuye bw'ubugoryi ntabwo njyewe rero ntangi ibyangombwa ntabwo ntangi ibyangombwa n'inzira ziforoda uko ntazi kuri manganya ku bisanzwe niko no gushaka ibyangombwa mu buryo budasanzwe ntabikora njye ubwanjye sinabyikorera kandi kujya kubikorera abandi hari ibintu mujye muvuga abantu aba bantu babakora ibintu babavuga ibintu babanje gutekereza ku buryo byaba bari kubikora ku bushake bwo kuri manganya abantu nabo ari ku bwenge bwabo bungana ntabwo nkanjye urugero nkanjye pe ibyo byangombwa ndabibona mbikwiye hagana abari hano mwese uko mutondekanye ahangaha uwunzi twari twabarana n'amaso ninde ku buryo namushakira ibyangombwa nyiringoma vugisha ukuri ko ntakubajije ifoto ya murumuna wawe ari kuza ageze mu nzira sinari nzi ko yanaje wowe nta n'ibyo wari uzi hari ubwo nari n'ifoto ye ntayo nari nzi iyo foto nayishakaga kugira ngo nagera ku kibuga mubone mumenye nta kindi kintu cyari gihari noneho n'abantu nibaza kumbaza ngo mbese uwo muntu nje kureba nibi menye ngo nababwira ngo uyu muntu umeze gutya ntabwo n'ibindi bindi ntimukajya mumfata ngo mumfate nk'abatekamutwe bagenzi banyu ntabwo ndi mugenzi wanyu ngewe Israel yari akwikoreje urusyo mureke propaganda reka gushushanya ahubwo rata Marco ni rata muniganama ni pasta kiana nga ibyo bintu byose ntabwo mbizi pasta kiana pasta kiana turavugana suriya wa Ohio turavugana ndaje mu Israel usibye kuvugana nk'amwe mwese nabo simuzi sindamubona mu bantu baba muri Amerika nzimya nabonye n'amaso yanjye ni Bodwe mugira neza Emile abandi bose kiretse barumuna banjye hari niba ndi buvuge nta wundi muntu na nawe kiryera nawe namuhire ndamuzi mu bifomagana nta wundi na nyiri ngoma ngo uyu hano simuzi na rukeni simuzi ntabwo tuziranye